radio yijwi ry'America. Ndabasuhuza kandi bahe kaze mu makuru ya mugitondo kwijwi ry'America muri kumwe nange Venuste nshimiye Imana. Amakuru yacu turahera ku hirya no hino tujye mu karere k'ibiyaga bigari nyuma turaze gukomereza ku kiganiro ejo mutegurirwa n'urubyiruko rwo mu Rwanda naho guhera isa 12 ni kiganiro dusangira ijambo. Urukiko mpuzamahanga rw'ubutabera hari narwo rukiko rw'ikirenga rw'umuryango w'abibumbye ONU rwatangaje kuri wa gatanu ko ibya Isirayeli byo kwigarurira intara za Palestina binyuranije n'amategeko ko buri gihugu cyose gifite inshingano zo kutabyemera kandi ko bigomba guhagarara toma kamerindi. Uru rubanza rwaturutse ku kirego cya Palestina iri kumwe n'ibindi bihugu 49 n'imiryango mpuzamahanga itatu irimo Amnesty International bakenyujije ku nama rusange y'umuryango w'abibumbye mu kwezi kwa kabiri gushize. Nayo ibinyujije mu mwanzuro yemeje nyuma yaho niyo yasabye CIJ kugira icyo ibivugaho cyinjira mu rwego rw'amategeko mpuzamahanga. Uru rukiko rufite icyicaro gikuru i La Haye mu Buholandi rugizwe n'abacamanza 15. Mu mwanzuro wabo perezida wabo na Waf Salam yasomye ku mugaragaro bavuga ko inama rusange y'umuryango w'abibumbye n'inteko yawe ishinzwe umutekano ku isi zari zikwiye gufata ingamba zo gukura Isirayeli mu ntara za Palestina yigaruriye. Minisitiri w'ububanyi n'amahanga wa Palestina Riyad Maliki akaba n'umwe mu nkora mutima za perezida Mahmoud Abbas wa Palestina yari mu rukiko mu gihe rwasomaga urubanza. Nyuma yabyo asohotsemo yatangaje ko ari intambwe y'agatangaza kuri Palestina ku butabera no ku mategeko mpuzamahanga. Naho Isirayeli nta muntu yigeze itumayo kubera ko ifata umuryango w'abibumbye muri rusange na CIJ by'umwihariko ko bibogamye. Ahubwo yoherereje urukiko inyandiko ivuga ko rutitaye ku mpungenge z'umutekano wayo. Nyuma y'uru rubanza, ibiro bya Minisitiri w'Intebe wa Isirayeli Benjamin Netanyahu byasohoye itangazo rivuga ko Abayahudi batigarurira ubutaka bwabo mu murwa mukuru kamere wabo Yeruzalemu no mu ntara za Samaria na Yudeya. Aya mazina niyo Bibiliya ikoresha ku ntara ya West Bank cyangwa Cisjordania yo muri Palestina. Isirayeli yigaruriye West Bank, igice cy'uburasirazuba bwa Yeruzalemu n'intara ya Gaza mu ntambara yarwanye n'ibihugu by'Abarabu mu 1967. Uretse uru rubanza, CIJ ifite n'urundi irimo isuzuma yashyikirijwe na Afurika y'Epfo irega Isirayeli ibyaha bya jenoside mu ntara ya Gaza yo muri Palestina. Urakoze Toma Kamirindi. Leta Zunze Ubumwe za Amerika irashima ko leta ya Congo n'umutwe w'inyeshyamba wa M23 barwanira mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Congo bongereye agahenge mu gihe cy'indi minsi 15. Inkuru irambuye Pierre Claver niyo nkuru. Ibiro by'umukuru w'igihugu cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika bibona ko igihe cy'agahengwe cyo guhagarika intambara cyo gushika itariki zitatu z'ukwezi k'umunani arakajyo keza. Ibyo biro bisigura ko abo byega bose harimwo abaserukira ibihugu byabo bazogerageza gutorera umuti intambara iri mu buseruko bwa Congo. Bamwe mu bahinga bari ku rubuga mu buseruko bwa Congo bobo ntibabibona gutyo, bafise amakenga ku ngaruka mbi zituruka kuri iyo ntambara imaze gutuma abantu barenga 940,000 bata izabo uyu mwaka gusa. Ubutegetsi bwa Perezida Joe Biden bwemeza ko iyo ntambara igisibije mu buseruko bwa Congo ibangamiye amahoro n'umutekano ku isi nk'uko byashikirijwe n'umwe mu bavugizi bw'ubushikiranganji bw'imigenderanire ya Amerika n'amakungu. Vedant Patel yagize ati, turabandanya gukora ibishoboka byose turi kumwe na leta ya Congo, u Rwanda na Angola kugira ngo biciye mu nzira z'imigenderanire haboneke umuti urama intambara ihagarare burundu hanyuma bavuye mu byabo batahuke. Yamara ntiyatomoye neza uburyo leta ya Amerika izokorana n'u Rwanda kuri icyo kibazo mu gihe u Rwanda rwamirira kure ibyo rwagirizwa na raporo nyinshi z'abahinga ba ONU ko rushigikiye muhari M23 urwanya leta ya Congo. Igice cy'agahengwe ka mbere cyo guhagarika intambara hagati ya leta ya Congo n'umuhari M23 cyari carangiye ku munsi wa mbere w'iyendwi. Yamara nticarangiye neza kubera haciye hicwa abantu bane bo mu muryango umwe mu gace ka Bweramana mu nke
nkengera z'umuji wa Goma. Umuvugizi w'inama nkuru y'umutekano ya Amerika Adrien Watson aratera ivyatsi ubwo bwicanye, yamara arashima ko impande zihanganye zari zubahirije gahengwe kasabwe na Amerika. Abahinga hamwe n'amashirahamwe yigenga atabara imbabare I Goma ku mugwa mukuru w'intara ya Kivu ya ruguru barateye umutima uhagaze n'umutekano muke uharangwa. La situation humanitaire est littéralement indescriptible. Onesforce Matumba, umuhinga akorera ishyamwe mpuza makungu International Crisis Group I Goma, yabwiye ijwi rya Amerika ko igisagara cya Goma kigiramiwe n'abantu bitwaje ibirwanisho batazwi bica abantu, akiyongera ko abanyagihugu benshi bahunga intambara bakeneye imfashanyo nyinshi. Afise amakenga ko ingwara nka korera n'inzara bishobora kwica abatazo babishwe n'intambara. Arababazwa n'uko abatanga imfashanyo ari bake, akabana ko ivyo bihumbi by'abantu basa nabibagiwe. C'est une crise oubliée. Ni mu gihe umuvugizi wa Departement ya Amerika ku munsi wa kane yari yatangaje ko imfashanyo igera ku miliyoni 660 z'amadolari yari yaratanzwe na Amerika kugira ngo asahirize abugarijwe n'ubukene ku mwaka uheze. Sematumba wewe asanga hamwe ikibazo cy'umutekano muke kidatore umuti vuba intambara ishobora gutandukira ibihugu bikikije Congo nk'u Burundi, Uganda, Rwanda, Tanzania na Congo Brazzaville. Ashimangira ko utwigoro tw'ibiganiro byabereye I Rwanda muri Angola ni Nairobi muri Kenya atacho twashitse ko kuko ivyavuyemo bitashezwe mu ngiro. Agira ati, on se dirigerait vers une catastrophe telle que turashobora kwisanga mu ntambara nk'igiruta iyo muri 1996 yateje ingaruka mu bihugu byose bikikije Congo, aho ibisirikare byinshi bya Afrika byahuriye muri urwo rusobekerane rw'intambara. Gushika ubu amahoro n'umutekano asa n'uko akiri indoto ku banyagihugu benshi bo mu buseruko bwa Congo, ahasanzwe hari imigwi yitwaje ibigwanisho irenga ijana. Pye Clavini Nkuru ku bwijwi rya Amerika. Mukomeje kumva radio y'ijwi rya Amerika ivugira Washington DC mu kirundi n'ikinyarwanda. Tugeze ku munyabu kiganiro ejo mutegurirwa n'urubyiruko rwo mu Rwanda. Amore imana abe kuri mwese mukomeje kurikira gahunda zose za radio ijwi rya Amerika yumvikanira ku murongo w'104.3 FM. Jumwereko rero tukaba tugeze mu mwanya w'ikiganiro ejo mutegurirwa kandi mukanagizwe n'umuryango Ejo Youth Echo ukoresha itangazamakuru mu kwimakaza umuco w'amahoro mu Rwanda ndetse no mu karere k'ibiyaga bigari. Nje muri kumba kuri micro dikaremera Patrick Mbahaikaz. Akenshi usanga umugore utwite abwiriwe ko atagomba gufata imiti igihe cyose atayandikiwe na muganga. Nibyo koko kandi hari imiti ishobora guhungabanya umwana uri mu nda cyangwa se ikaba yabangamira umubyeyi utwite, dore ko ubuzima bwe buba butandukanye n'ubw'abandi. Nubwo bimeze gutyo, nyamara nibibuza ko hari imiti imwe n'imwe cyane cyane iya gakondo cyangwa se iyo twakita iya kinyarwanda ababyeyi batwite bageze mu gihe cyo kubyara banywa bitagombera urupapuro rwa muganga. Ibi nibyo bamwe bakunze kwita gutegura inda cyangwa se imyumvire yo kuzingura inda. Ese abahanga n'inzobere mu buvuzi bw'umubyeyi n'umwana bavuga iki kuri imyumvire yo kuzingura inda ndetse n'imiti ikoreshwa muri iki gikorwa? Ababyeyi bamwe na bamwe batwite bajya bakeka ko bashobora kubyara batinze ugiranyije n'igihe cyateganyijwe, bakeka ko baba barazinzwe bityo bakitabaza imiti ya gakondo ngo ibafashe kuzabyarira igihe ari byo bita kuzingura inda cyangwa se ibyo bakunze kwita gutegura inda. Imyumvire yo kuzingura inda ireze cyane mu baturage. Usanga umugore utwite cyangwa se usanga umugore uri hafi kubyara cyangwa se uw'igihe gisanzwe umubyeyi abyariraho, ubwo ni ukuvuga amezi 9 cyararenze, agirwa inama n'abandi babyeyi babyaye kuzajya gutegura inda cyangwa se kwizinguza ku bavuzi gakondo kuko baba bakeka ko barozwe. Abahanga mu buvuzi bw'umubyeyi n'umwana basaba umubyeyi utwite gusobanuza neza ibyo agiye gufata kandi umuntu wo kwizera utanga izo mpanuro ari muganga wenyine. Ese abaturage bavuga iki kuri imyumvire cyangwa se kuri umuco wo kuzingura inda? Abahanga cyangwa se inzobere mu by'ubuvuzi bw'umubyeyi ndetse n'umwana bo baba babivugaho iki? Munyemerere nakire mugenzi wanjye Nkurunze Pacifique atugezeho byinshi kuri ingingo.
Gutegura inda ni umucuzwe mu Kinyarwanda, aho ababikora biyambaza abaganga gakondo bakabaha imiti yo kwisiga cyangwa kunywa ngo bafashe kuzabyarira igihe, aribyo bita kuzingura inda. Iba ababikora bakeka ko baba bararozwe ngo ntibazabyarira igihe. Ese abaturage bavuga iki kuri uyu muco? Mikoro z'ikiganiro ejo nahatuzerekeje. Turi mu kiganiro ejo, aho turi mu murenge wa Kisaro mu karere ka Rulindo, turi muri centre ya Kisaro kwifuje kuganira n'abaturage batandukanye bari kuva muri risoko ryo mu Kisaro ndetse n'abakiririmo, aho turi kugaruka kubigendanye n'umuco wo gutegura inda, hari n'abawita umuco wo kubagura. Ibyo byose tugiye kubyuma mu kiganiro tugiye kugirana n'abaturage bari muri centre ya Kisaro. Reka duhere kuri uyu mubyeyi atangira tubwira ese umuco wo gutegura inda ni umuco wumva gute. Reka yara nkwereke ubwo nsigaye myumva sahize gutegura inda ngo niko mubivuga hari naho mwebwe muvuga ngo iki twe no kubagura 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 aba bashatse kuvuga iki n'ukugira ngo ugendere mukuri ubone uwo mwana umwana utwita agashobora kuzavuka noneho harenze iminsi 3 na muganga ntiyakubaga iyo urenze iminsi 3 nta muganga amira kukubaga na rimwe bibaho nabo bicara bagategereza umwana yasaha muri ya minsi 2 barakubwira bati mbese wite hanga uri gukora iki bivuze ko se nabaganga babagira inama yo kwikata ahantu mu gufata uwo muti ahubwo cece ko muganga yarapfuye nimba barabonye undi ntago mbizi umuganga arambyaye wa Kinyarwanda hano ibyumba nukuri na njyewe ndakubwira ibyo nzi nagiye ari kuwa kane mbona uruhinja ku cyumweru saa 3 ari uko nagiyeyo iyo ntageze ubwo rero bumubone umuco wo gutegura inda ubumva gute njyewe ukuntu mbyumva cyaretse kujya kwa muganga nawe biriya biramiti yagihangagiye nango njya mbyemera njyewe ngo numve bindi mu maraso yakareka ubu mugore wawe ntabwo yagiyeyo ashobora kuba yagiyeyo kwifata ariko simbimenye ntubimenye ariko se ubyumva ute kuba umugore wawe yajyayo mbere y'uko ajya kubyara Nase wamubuza kujya yabishatse. Ako wamubuza kujya yabishatse ariko ngiye nako nigeze na imyaka nigeze cyo kumushakira. Mama wigeze ujyayo? Ntabwo nagiye. Kubera iki? Mama ko nizera Imana yo mwijuru yonyine. Ubyumva ndabyumva. Ubyumva ute noneho wowe uwo muco wumva ute? Ngiyewe nkumva numva atari byo nge ntabijyamo. Kubera iki? Reka reka imitaya Kinyarwanda niya Kinyarwanda nyine. Nyine kubera ngomba kujya kwa muganga nkizera Imana ko irankiza bya Kinyarwanda ni bya Kinyarwanda ntago binjyamo. Ufite abana bangahe? Ufite abana bane. Abo bana bose nta na hamwe wigeze bakubwira ati nyamara nigeze nge byagendaga bite? Nyine nge natwaraga inda nkategereza ko nzabyara igihe cyagera nkajya kwa muganga nkabyara. Umuco wo gutegura inda ubumva ute? Bibaho kera wagiye kwa muganga noneho bakanakubwira bati yewe batiraniranye banze ujye ku muvuzi wa Gihanga ukabanza ukagerayo ubwo wagerayo bakagukorera ibyo bakora umubyeyi agakira. Abantu uzi kwa muganga byaraniranye ariko kongera ugasubira kwa muganga yamaze gukira. Bateguraga nyine bavuga bati inda yazinzwe barebe yuko yazavuka. Noneho bikagenda neza. Komera nawe. Ngwino tuganire nta kibazo. Bikaba byagenda neza. Yego. Ubanza no kujyayo kwa muganga bakavuga bati ntitwagushobora. Banze ujye mu giturage banze bagutegure. Na n'ubu biracyakorwa. Ubu? Iyo binyenye bajyayo mu giturage. Mugabo ngiye nitwa Nkuru Nziza Pacifique. Iki ni ikiganiro ejo gitambuka ku ijwi rya Amerika. Turi kuganira ku muco wo gutegura inda. Umuco wo gutegura inda wo wumva ute? Umuco wo gutegura inda kuva na kera byabagaho bavuga ngo inda baziteze, ariko noneho igihe ukagenda ukajya ku muvuzi noneho akagutegura, yamara ho gutegura ukabura byaye kandi ubundi byari byarananiranye. Niyo wajya kwa muganga inda bayiteze ntago ushobora gupfa kubyara, niho hari igihe havamo n'impanuka ukaba wanapfa, cyangwa se nk'umuganga yaba biza akakohereza akajya ivuga ati genda umanze uce mu Kinyarwanda ugaruke. Ibyo ni ibisanzwe basanzwe babikora mu Rwanda? Yewe barabikora rwose. Niyo utwite uragenda ukajya kwa muganga bakagupima, bamaraho gupima wowe ukikurikirana ugaca hasi kugira ngo bataba barakwangije nyine. Bivuze yuko ari ibintu bizwi? Birazwi, gutegura inda birazwi. Ni byiza? Gutegura inda ahantu bibera byiza ni uko ushobora kugenda barakuzinze ukajya kwa muganga, wajya kwa muganga ugasanga uhakuriyemo impanuka.
ibyiza ni ugukurikirana abaganga warangiza ugaca no mu Kinyarwanda bakagutegura. Wowe witwa niko nakwiye kwitwa Nkurunziza Pacific. Nge banyita Ntakibera Umwanzi Juvenal. Turi kuganira ku muco wo gutegura inda. Numva ari mwiza kuko uramutse utwaye inda ntubone nk'uwo muti ntabwo ushobora kubyara neza cyangwa ukahasiga nk'ubuzima cyangwa n'umwana ukaba utamubona ari muzima. Iyi ni ibintu byiza. Kubera iki se? Nanjye uwo muco navutse nkusangaho ariko kera nkaba nari nkunda kumva ugasanga nk'abantu wenda babye nk'abana b'imumuga cyangwa se b'ibiragi cyangwa batameze neza ariko bakavuga ngo iyo umuntu abonye uwo muti ngo bigira icyo bimara nko ku mubyeyi cyangwa se ku mwana. Niyo mpamvu nawe wavuze uti hato ntaziburira umwana rwose. Uwo byageze bite mu mezi wagiyeyo ryari? Njyewe nagiyeyo yafite amezi arindwi, n'ubundi abantu bakuru bakajya banyigira bakabimbwira bakampereza umuti wo kwisiga no kunywa wenda kanywa gake ntumwe mwinshi. Byaramfashije nta kibazo nagize kandi n'umwana nta kibazo yagize. Dr Aniseti Nzabonimpa impuguke mu buzima bw'imyororokere avuga ko mu rwego rw'ubuzima batemera ko umugore utwite akoresha imiti ya Kinyarwanda yivuza, ahubwo babagira inama yo kujya kwa muganga mu gihe cyose bagize ikibazo. Ubundi buriya ku mugore utwite bagomba kwigengeserera ibintu byinshi cyane, uretse n'ibyarya cyangwa se n'imitabwa no kwa muganga, n'ibindi byose ubundi yinjiza mu mubiri bagomba kubyitondera kuko bishobora kwangiza ubuzima bw'umwana atwite ndetse bikaba byakwangiza n'umwana we. Niyo mpamvu rero tuvuga tuti iriya miti ya Kinyarwanda babwira abantu ngo bafate amabumba, ibyatsi se, ubundi birabujijwe, tibinemewe, kuko burabyinji byangiza ubuzima bw'umwana. Muzi ko umwana uri mu nda aba ari urusoro rukiri ruto ruri kwirema, ndetse ruba rugomba kurindwa ibintu byinshi cyane. Noneho cyane cyane n'uburyo ibintu twinjiza mu kanwa mu mubiri wacu, byayo byo turya cyangwa imiti tufata, nubwo bitugira akamaro bikadutunga cyangwa iyo miti ikatuvura indwara, ariko burya hari n'uburozi buba wenda bwinjira mu mubiri. Ni nacyo gituma ko wenda hari nk'ingingo zimwe na zimwe nk'umwijima ziba zishinzwe gutoranywa mu byo umuntu yariye, ibi byubaka umubiri, ibirinda indwara, ibitera imbaraga birimo umubiri ukabigumana, ariko ibisigazwa bisigaye by'imyanda nakwita nk'uburozi bikajya ku ruhande, habyo bizaba mu myanda wenda dusohora hanze. Ibi rero bishatse kuvuga ko ntabwo ari byiza ko umugore utwite yafata umuti adahawe na muganga wabyigiye ngo ajye kwa muganga ariho awufatira, cyangwa se ngo anywe n'ibindi byatsi cyangwa ibibumba cyangwa ikindi kindi ahawe n'abantu bo wenda bo mu muryango cyangwa abavuzi wenda gakondo, kuko ibi byose rwose ntabwo ari byo byangiza ubuzima. Mu gihe wumva utwite ihutire kugera kwa muganga kugira ngo bakugire inama ndetse bagushyireho na gahunda yo kujya bagukurikirana buri kwezi nk'uko byateganyijwe. Uku guhangayika kw'ababyeyi batwite bafite impungenge z'uko batazabyarira igihe, abaganga bavuga ko bigira ingaruka zitandukanye zirimo no kubura amahoro, ibi bikaba byaba intandaro yo gukuramo inda cyangwa kubyara igihe kitageze. Mu mwaka wa 2020 ikigo cy'igihugu gishinzwe iby'ubuzima RBC cyatangaje ko byibura 10% by'abana babyarwa buri mwaka baba bavutse batagejeje igihe, kandi ko kwa muganga bakira buri mwaka bagera ku 200,000 bazanwa kuvuzwa indwara ziturutse kuri icyo kibazo. Nkurunziza Pacific kubw'ikiganiro ejo. Aha ngai ngukorera dushimiye abaturage mu murenge wa Kisaro mu karere ka Rulindo batubwiye ko babyumva ku muco wo gutegura inda. Bamwe bati umuco wo gutegura inda ni mwiza, abandi bati iriya miti y'igihanga nitwayikoresha naka na gato. Dushimiye cyane kandi na Dr. Aniseti Nzabonimpa impuguke mu buzima bw'imyororokere watubwiye ko mu rwego rw'ubuvuzi batemera umugore utwite ukoresha imiti ya Kinyarwanda, ahubwo bagirwa inama yo kujya kwa muganga mu gihe cyose umugore utwite agize ikibazo. Tunashimiye kandi mugenzi wacu Nkurunziza Pacific waduteguriye igihuru ku buryo burambuye. Bakunzi bacu rero mutubwire se mwe muvuga iki kuri imyumvire yo gutegura inda cyangwa se ibyo bamwe bita kuzingura inda? Mutwanikire munyuze kuri imeli yacu ari 0777 4758 1411 cyangwa se kuri 0772 2032 32, ndetse kandi no ku mbuga nkoranyambaga zacu ari zo Facebook, Instagram ndetse no ku rubuga rwa X hose no kwandika Ejo Youth Echo mu ijambo rimwe ubundi dusangize igitekerezo cyawe. Kanarufuri dafite umugambi mubisha wo kugirira nabo abanyagatako abashinja kunyereza ubwato bw'ibicuruzwa bye, ariko bisangwa amubuza kugira uwo agirira nabi ndetse amwizeza ko azamufasha kubikurikirana. Yaba yarabyemeye sera, nimukurikire umukino. Ariko ko mbona wabuze amajyana amazi, habaye iki?
ndekanamo umutwe wanjye wuzuye ibintu byinshi n'ibisita simbo aha nibikise ntabwo ujya kukazi cy'ubundi bagiye se wa muntu amaso uri hariya none aho ntankura niyo ko aguhora iki ankora iki se wagabo buri byo wapfa ahubwo se anamari ndakumva nta kuntu wambariza Dorcas niba yarahembwe basakanguriza yarahembwe ariko yarahembwe nyine none se ko mbona ifaranga yari ryamye hadashaka no kungura agatabi na kamwe ahubwo arakwepa kwepa gusa ngo ahana mubaze uko yashyize mu menyo ya Damas niwe nawe yagushyize mu menyo ya Damas va ye wowe se ko umuhoza ku nkeke bikaba byaratumye ntakariza icyizere yumva ko nanjye narinze umugambi wanyu ubundi se ni ubwo yasubiye mu kazi nyine aho yaramaze iminsi sinumva se ngo iyo ngiye abantu bakorayo barabahemba bakanabishyura aho kuba mbabara rwose mugore nashatse umuganira ngo rize mumbwire irengagize ibyabaye uti nzakwishyura mwana we wishe inyagura ingeso mbi z'abagabo wose zizatuma umwana wanjye abona akazi ushatse kuvuga iki oya mvuganira namwe ubwo ari wowe ugiye gutangira kwikubira umwana wenyine ngo nuko asigaye akora kandi twaramubyaranye ndakakubura da Dorcasi ntagikura yabaye kigera mu kazi atarana gatangira ahura n'ibizazane ku buryo ntabona aho mera ndivuga rwose iki ubwo wabona yaragiye bimwe byeyigiranye ndabizi agatangira kubaza ibibazo byinshi sosi yakayimena n'inshi ubonye niyo bibyo byibura kazi rubwenge bwe ataziza ubwenge buke bw'abakoresha ngo iki yagenze bite yageze yo nyine nuko akabaye umukoresha we atangira kumukubaganira niko gukata arigarukira anamara ibyo uvuga ni ukuri cyangwa uranyimisha mubeshye iki ariko agenda nkuru nziza uranze ubaye inganzwa n'impano ya muntu nuko uwo ntazibera mu rugo rwanjye nk'aho ndi umwinjira koko niko anamara ibyo ibyo bintu atabimbiye umubabariye nta kandi gasuzuguro yabikoranye yaraje nanjye ubwanjye abanza gutinya kubimbwira ubwo nawe wabona yarabuze aho abihera abantu we urugo ni ibihombo gusa umuntu agira ikibazo akabura n'umugoboka koko mu babo bantu nanise ni koko umuntu arifata akivana mu kazi ataranahembwa n'umushahara wa mbere ngo bamukubagane hari ubwo bamwishe se anamari nubona ndugarutsemo impyisi zampe uti ikinkuru nzi wese kandi wakagira imana we warutase ukajyayo ubuze imyaka tumaranye wansiga koko umugabo watahe urugo ubu byavugwa he mu muryango no muri rubanda ko byaba ari igisebo ari igisebo kirenze gushaka nawe ntagire kubona kubyara nawe ibo data we mugabo nkunda wati inkoni izamba ntunte ngenyine yewe wibuka amagambo meza wambwira gukindambagiza wibuka uko wambyiniraga maze ugaruke turebe uko twagarura umunezero twahoranye naho mbye burya sa reka njye gushakisha hano nti muri ibibazo byanjye oya ni ukuri mbabarira Damas ariko ntabwo nawe Imito zawe umunsi yari imitanye kabisa numvaga nakomeza nk'irebe ubona bange mu nyisi nyiri kukagwa mba nanje nkabizamo ngapfa kwibyibura ku isi y'ubuta nuka ntabinjiye nuka ntabinjiye imito zacu mwayibonye nisawa kabisa tumetosheka kabisa mba we bukomeze mu gihe ndashye murasoreza kuri ya nkongomani igera ahantu hakazamo gushayaya mirakura kabisa twebwe turategura cyababwira abantu benshi bahindiye debate mani hano mwakoze umutima kabisa ni dawa kabisa ahubwo se pati tutatubwiye amategeko y'igihe uzi ko hari ibyo pati vite uragira tuzasewe wowe gira vuba wapi shansi natuba musewa tubwire re nyine ntarenze mwana cyambe nuko inkingo tuzajya himaka tugomba kumanza kwikora ubushakashatsi ibyo nabyo ibyo se harutara bikoze mani byoroshye cyane harutara
wabikoze cyane okay niba icyo twese twacyubahirije sawa wana ibandiro tugomba guhana ijambo ntituvugirane mo nyine ibi byacu nyine dukora munakareka mugenzi wakabanza karangiza kuvuga kandi mugiye agiye kumusubiza numve ko igitekerezo cyaricyo kingenzi kurusha ibindi ngo bituma atangira kumubwira nabi aho kuvuga ku bindi bintu twategura mbese nyine buri wese akubaha ibyo mugenzi we ari kuvuga ntatukigize banyandabizi ubwo zahabu ukunda kumfata urabe wumva usikiye be kabisa ahubwo wowe ukunda kumwanga umunyagatako bine hakuna bine hakuna kabisa igisafiri ngahumva kandi murasangiye tingi basasa subira mu myitozo mwana ubundi muvemo natwe dukora imyitozo yacu ewa niboneje dutangire bikomeye cyane zaha nizere ko amaze gutumira directeur bikomeye cyane sawa ariko mukakose kumangana ugiye manahere nkumanga no kuvuga ko utanyumva koko akose subu ngege nahereye nkubwira ko utagomba kugikomangana ikinyaho pfuragishe ntago nyumva ntago ujye unyumva ariko Ahubwo se mukapa ko ako ni kagahene wazitiye banje se gakiraho wahora niki ko nakazanye ngahita mererwa nabi nkabura uko nshaka umuntu wo kukabaga ngo nkokereza abakire ugiye mu runzi ugiye garuka se nyine Ni wowe nagira muri iyi si ya rurema none se biti ariko wagiyongeraho kuza ushaka kwihutira gukora ibyo tutavuganye amafaranga ya Damas ntabwo urangije kuyamwishyura se oya habe n'urumiya namuhaye ubu none amereye nabi ngo nimwishyure cyangwa bibe nabi ibaze none sinkijya no mu kazi sinkigera n'iwanjye sinkijya no mu tubari two mu dusante hose nsanga yantanga atanze ngo nimwishyure hose nzabaho nte ko yewe urakomerewe byo ariko se ubundi nkuru nzi ugiye kuyamasa mwiza wanjye oya ahubwo ivuna umwanzi utike mutanga umuhitani wanjye ngo umuntu azajya ajya kuzengereza atyo wajya gutamira atinyishyura wajya gusinzira atinyishyura urumva kuko akwiriye iki kindi cyatuma umutekano ye baba data we mani ishobora byose nabo sindica ni nkuko ngo ndicumura ibaze bimenyekanye nange umuryango w'ukazanyenza cyangwa bakamfunga burundu ninde se wabimenye twahita twitangurana tugakwiza inkuru ko yishwe n'abanyamuhire hari utazi inzigo y'abanyamuhire n'abanyagatako se ariko mukapa ko rwose kuri wanjye wakwihanganye ukanguriza ni ukuri ko imana humura n'ubundi sinzava hano vuba ngo ndakwambura ni ukuri pe ubwo rero niba udashaka kumuhitana shaka abantu bamutege bamukange ariko mukapa ko yewe tata we nungutse igitekerezo Christina we Christy uyisa wenjira mu nzu mbese aspeta nalingi nyumba y'inzu Yewe, ngwino mpembe nawe umunsi ucyikiwe. Eh, ubigize vuba da. Ntabwo nashakaga kuharara. Nari niyemeje kuharangiza, ahanyuma ejo ngasiba. Ngahatira. Niki se kandi ko wimyoza. Erega Christina kuba hari ibyo ntarabwira Dorcas nange ubwanjye birandemereye. Nzahera he koko mubwira ko ibyo se dukorera yo ntandaro. Yo Anna Maria mwihurizo ryo kubwira Dorcas kari we ntandaro yihohoterwa isakorera nyina hagata wari ko nkuru nziza none haramaramaje yiyemeje guturugorwa kisangira inshoreke ye mukapa kome ni bya burundu semaye cyangwa zashyiragaruke naho ubutaha
inshuti mwari muduteze amatwi masegonda make tura tugize ku isaha 12 ku isaha yo mu Rwanda no mu Burundi umwanya wo gukurikira ikiganiro dusangira ijambo mwakoze kudutega amatwi mugire icyumweru cyiza mwari kumwe na Venuste nshimiye Imana. You've been listening to news and information in Kirundi and Kinyarwanda from the Voice of America in Washington.